nambaraga imyenda nkwe mu bishinga hari ibyo nkwe mu bishinga none ubusigaye nkubitamo agakoti tonde Imana ntakibuze Imana izibuto y'ibyawahinda yakanda ukakira ubuzima Imana izibuto yawe ubuzima bwawe buri Imana izibuto yawe imibereho yawe iri Imana izibuto y'ubucuruzi bwawe buri yakandaho Imana igiseruka abaganga batanahari seruka umugabo adahari seruka anko adahari Imana igiseruka nabonye igiseruka kandi iyo yaserutse ntawayikoma mu nkokora haleluya elasimanda dobewa ntukawera we cyo nakundiye Imana waje kwisha imbere yayo haleluya iyi Imana irakumva ikakumvira ikagira n'iki bikoraho haleluya Imana mwe musa n'ubwenge kuduha imbaraga zituma tuzara tugira ute tuzara inda z'amasezerano mutwite harasaba imbaraga Imana yambwiye ko igiye gusoreza benshi amasezerano ariko haleluya ariko igiye kubanza kubaha imbaraga zo kujya i Kanani kugira ngo mutazasa nabi kana igiye kubaha imbaraga zizatuma mukomera mu bisubizo haleluya Imana ifite imbaraga mbabwira Imana ifite ibintu sitoke y'Imana Imana iracyafite sitoke yuzuye sitoke y'Imana ntabwo ishirirwa n'ubwo sitoke y'Imana ntabwo ishirirwa amako ntabwo ishirirwa Imana ifite ishakoshi twaza ifite ikiyamwe Imana ifite ishakoshi kandi ishakoshi y'Imana ntabwo ishirirwa kumbwira ngo ntabwo ishirirwa haleluya haleluya amasengesho y'abera Imana ifite ayabika ntabwo kubusa dufite Imana itabara abantu basenga iyi Imana yacu ninanirwa Imana yacu ntabwo iruha Imana yacu ntabwo isaza ngo yitwaze akabando iyi Imana ntikena isabiri haleluya iyi Imana yacu ntisinzira kuva isi yaremwa ntabwo yigeze yasinzira iyi Imana yacu haleluya tangariza abadayimoni bari gukongorera nakubwira ngo biracitse babwira ngo Imana iratangiye nakubwira ngo birarangiye haleluya babwira ngo ntabwo birarangira haleluya dobe winima babwira ngo nibwo Imana yatangira ku buzima bwawe nibwo yatangariza babwira ngo nibwo Imana yagira ute bumvira ngo nibwo yagira ute yamwe nibwo yatangira niba ari uburwayi utangariza umudayimoni w'uburwayi ubwira ngo uyu munsi nagusezereye Imana itangiye mwongere gikora ikintu abadayimoni batamenyereye arishimwe abadayimoni batamenyereye naho yakurusha inote naho yakurusha ibipangu naho yakurusha imodoka Satani nakwereka abantu yice mu nzira darara akakwereka ibihanga na daradarara dore
dororo mone ko tuzayoba inzira tuzagerayo we ntabwo tuzayoba ikiyemwe reka ndavugana n'abantu muri iri teraniro bayibona isaha y'u Rwanda mbabwira ngo Imana haleluya izanye imbaraga zicagagura inzandiko abadayimoni banditse ku buzima bwawe mbabwira ngo hari imbaraga zimanutse zitwika izo nzandiko hari imbaraga zimanutse zitwika inzandiko z'uburwayi hari imbaraga zimanutse zitwika inzandiko z'ubukode hari imbaraga zimanutse zitanga kubyara haleluya mumvugire ngo Imana mumvugire ngo Imana abantu baje basanga nivuze amazina yanjye ntacyo ufite Imana hanyuma nduvuga abadamu n'abahungu bangahe babiri ntegereje agakobwa mukaze mu izina rya Yesu. haleluya nubwo uyu munsi bitemeye ariko ejo bizemera niwigirire nawe ejo bizemera Imana iza kwibuka ikwibutse n'abakwibagiwe niwigirire nawe ejo bizemera ari nubwo uyu munsi bitemeye ariko ejo bizemera niwigirire nawe ejo bizemera Imana iza kwibuka ikwibutse n'abakwibagiwe niwigirire nawe ejo bizemera magaze mu mpinga nerera amaso mu kibaya izuba rirarasa irenga ndireba nareba ibumoso nkabona nta nzira nareba iburyo nkabona nta nzira nareba imbere nkabona inyanja nasubiza amaso inyuma nkabona ibinyirukankana mbese bizageza he mbese bizageza he ruhanga wahanze byose nanjye nyibuka ruhanga wahanze byose nanjye nyibuka nubwo uyu munsi bitemeye ariko ejo bizemera niwigirire nabi ejo bizemera Imana iza kwibuka ikwibutse n'abakwibagiwe niwigirire nabi ejo bizemera ntantu habikure Imana itakura umuntu n'ahantu heza kure Imana itageza umuntu nubwo uyu munsi bitagenda ariko ejo bizagenda Imana yaremye byose izakugirira neza humura izakugirira neza ayiwe izakugirira neza izakugirira neza humura izakugirira neza izakugirira neza nubwo uyu munsi bitemeye ariko ejo bizemera niwigirire nabi ejo bizemera Imana iza kwibuka ikwibutse n'abakwibagiwe niwigirire nabi ejo bizemera arabari mu bibazo bibagoye cyane kandi bari mu ntambara batihamagariye haracyariho ibyiringiro ko naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka kigashora imizi ikagera kure nubwo wari waratemwe akira gushibuka imishinga yawe yarahombye akira gushibuka ibyiringiro byarashize akira gushibuka ariwe akira gushibuka ibibazo byakugezeho akira gushibuka intambara zakugezeho akira gushibuka ibibazo byakugezeho akira gushibuka
Imana iragushibuye akira gushibuka yewe akira gushibuka yewe akira mukobwa akira mugabo akira musore mukobwa muzeyi we akira gushibuka yego nari mfashijwe wa sinavuga ko ndi umuhanzi mbere eshatu zikoze ngiye kuyikora muri siri imbere ngiye kuyisohora cyangwa ziri muri studio tangira Imana ishobora ariko haleluya unyumve n'abari inyuma reka nkoreshe ijwi ryawe haleluya reka tore ko bimeze neza murahari mwese reka tore abagihari muracyari soma ijambo ry'Imana ntago najya kuza gutyo gusa n'umutwe gusa ahubwo hari ijambo nshaka ko tuganiraho numva Imana yampayemo message kuko ntago ari Imana ari impaye ubundi narihorana ahubwo yampayemo message muri iri jambo kugira ngo nzanye bageze Yesu ashimwe amen. Tujye gusoma igitabo cya kabiri cy'Abami turasoma ibice byaho 19 turasoma n'umurongo wa 3 musomye mwiza nahaguruke dufatanye duhesha abantu umugisha kandi nawe uhabwa umugisha ahubwo umusomye mwiza ngwino hafi ngwino ubwo ahandi hose ubwo ndi umugisha wasoma sawa igitabo cy'Abami cya kabiri najye kuba cya gatatu igitabo cy'Abami cya kabiri haleluya ibice byaho 19 umurongo wa kangahe wa 3 soma batatu baravuze ngo baramubwira bati sawa Hezekiya yadutumye ngo uyu munsi ni umunsi w'umubabaro n'ibihano no gushinyagurirwa kuko abana benda kuvuka kandi nta mbaraga zo kugira utayemwe ahari Uwiteka Imana yawe urajya he ariya uragenda ntugende cyane nta mbaraga zo kuba ngo mwegera hari imyanya ubonaga hari imyanya mumezemo mu makanya mbanza uvuge Yesu neza cyuko sitarande yanjye kuko Yesu ari turampana haleluya amen waje rero kandi haravuze ngo hoya buretse ntituzi mu kujya mu gitabo cy'Abami nanone cya mbere ibice 19 uhere ku murongo wa 4 uhere kuri 5 kumva ko havuze cy'Abami cya mbere wahageze hanyuma havuga twumve haravuze ngo kuko yiryamira munsi haravuze ngo nuko yiryamira munsi y'icyo giti ariko murahari cyane ntago muhari aha cy'umurotemu arasinzira agisinziriye marayika araza haleluya amukoraho aramubwira ati zuka urye haleluya amen. Arakanguka abona umutsima utaze ku makara n'agacuma kama biri kudameno bewa sado benera hello belasima hello siwi nima odas mukabera buretse subira aho hantu abona agacaci arakanguka abona umutsima ashimwe Imana idukangwe muri ibi benshi ari mukanguka kugira ngo nibamusiresha sawa hebora abona umutsima utaze ku makara n'agacuma k'amazi biri ku musego we ararya aranywa arongera ariryama marayika w'Uwiteka agaruka ubwa kabiri bwa kangahe ayiwe Mana we pangira Imana cyo muri iteraniro agaruka ubwa kangahe
amukoraho aramubwira ati byuka urye byuka urya kuko urugendo ari runini kandi rugukomereye. nuko arabyuka ararya arararadobe fowa mwuka amen arabyuka yumuteye wanahari ararya aranywa iyo nda ayigenderaho iminsi Haleluya. ayigendera iminsi 40 iminsi 40 hari icyo bishatse kuvuga n'amajoro 40 ariko mana wenda afashije none se ubutahe agera i Horebu agera he ku musozi w'Imana amen w'Imana icyo bumve ariyo Imana muhiki umugisha imbaraga n'amavuta kandi ijuru bishimire amen. n'inota zigize ute zitukura ubwoko bwose kandi zigize ute Haleluya. Mukora hari muhanurire ariko tureka kubita isoneze ntabwo ndi bwongere ariko nibyo nzira ndongera yo haleluya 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 uteye ubwoba mumbwire ngo wigire wakoze kuza mumbwire ngo wigiriraga burya murahari tugiye kuganira kuri iri jambo ribango ni wakira imbaraga zituma ukomeza urugendo. muzi ko yumuvye mubaza reka tuganire gatoya tuganire hoga uri tuvuga Imana agasimba gapfa noneho neza. haleluya ugiye kuvuga Imana pana Imana gicupuri iyi Mana twiboneye n'amaso yacu. haleluya Imana twiboneye apana twabwiwe muzi ko buriya mbere yuko umubyeyi abyara hakenera imbaraga kandi imbaraga zose nizuta mu kubyara niho hakenera imbaraga nyinshi imbaraga nyinshi hakenera imbaraga nyinshi uzigise abantu babyeyi babisiga nkatwe b'abagabo tukamwabyaye mwagize ute ngewe madamu abyara ndahari ngewe maragiye mu ivugabutumwa kaza asanga yabyaye sinigeze ajya kubyara murara ariko Yesu ashimwe ubona ibintu biranshanze bigize ute mbere muvuga nsanga ntakiri mpita nigera mu ivugabutumwa ndavuga ati nta muntu w'umugabo ukozwe n'isoni ku bitaro gusa nanyaka ikintu nkakibura nigera mu ivugabutumwa ndavuga ati Imana irishakira Imana igiseruka abaganga batanahari seruka umugabo adahari seruka anko adahari iyi Mana igiseruka nabonye igiseruka kandi iyo yaserutse ntawayikoma mu nkokora. haleluya elasimanda dobewa ntukawera we sawa banjye nyabyondo we banihisha mu rusengero ariko ni munge wihisha imbere yawe mumubwire ngo ntabwo wakoze ubusa wihisha imbere yawe mumubwire ngo aho wihishe ni imbere yawe mubwira ngo irareba ntabwo yerekwa irireba ntabwo igira ute. haleluya mba nihisha imbere yayo ntabwo ari imbere y'abantu ni imbere y'Imana. cyo nakundiye Imana waje kwihisha imbere yayo. haleluya iyi Imana irakumva ikakumvira ikagira n'icyo ibikoraho. haleluya kandi Imana icyubahiro mu iteraniro. haleluya kandi Imana icyubahiro none we ndavuga ati ubwo nagiye kubwira
neza turiya ikintu bari mu mariri ngiye kubona mbona pasiteri aje arambwira ati mukozi Imana wakoze nasize umubyeyi hehe wakoze mukozi Imana iguha umugisha Nibwiki? Ngambuga ati si uko byose aje cya kimwe ugatari ko nahari wasanga yambonye nageze ute yambonye naho abantu batadoha Imana ireba ifite turadoha murara ariko nibwo tugitangira ntabwo turatangira kubwiriza nibwo tugitangira iyo natahano zima haleluya amen ndaza ngeze mu nzira nandi guturuka Nyabizoza ariko Mana kuki ibintu bifashe kushaka kantu kanjemo nukubera iki kandi ashaka kwivugira Imana ku mbaraga zo gukomeza iki tugiye guhabwa imbaraga cyangwa se Imana amwe muzaza kwigira kuduha imbaraga zituma tuzara tugira ute tuzara inda z'amasezerano mutwite harasaba imbaraga Imana yambwiye ko igiye gusoreza benshi amasezerano ariko harabuya ariko igiye kubanza kubaha imbaraga zo kugera i Kanani kugira ngo mutazasa nabi Kanani igiye kubaha imbaraga zizatuma mukomera mu bisubizo haleluya imbaraga zima ndafashijwe haleluya banaje mbwa tubura hari pasiteri mu Mariya mbona nakira Mariya arambwira ati nawe utari ntasho nizo naza ngeze mu ntane fumba se ariko nagira ngo mbabwire ibyo abantu bataduha Imana ifite reka mbabwire Imana sitoke y'Imana Imana iracyafite sitoke yuzuye sitoke y'Imana ntabwo ishirirwa n'ubwo sitoke y'Imana ntabwo ishirirwa amako ntabwo ishirirwa Imana ifite ishakoshi twaza ifite ikiyamwe Imana ifite ishakoshi kandi ishakoshi y'Imana ntabwo ishirirwa kumbwira ngo ntabwo ishirirwa haleluya ishakoshi y'Imana ntabwo ishirirwa murahari so ongere mu ntabwo ishira ya ntuzaguhe pirive Uwiteka bimeze bite Uwiteka Imana igahita igukoramo ko dushora amagambo ikazana ibikorwa dushora amagambo Bibiliya yavuze wiki bagira ngo dusome ijambo ry'Imana kumva ijambo ry'Imana urumva ntangiye kumva nyine Bibiliya ijambo ry'Imana rivuze wiki murekera ariko iravuze mu gitabo cy'Ibyahishuwe ibice 5:8 haravuze ngo abakuru 20 bagiye kubona bitegereje ariko nifashe nade nasinzira mu ijambo ry'Imana ndagira ngo abakuru 20 bitegereje bagize uta bitegereje ngo abantu urwabya rwa zahabu haleluya amen babyitegereje neza murarayamye ngo basanga ni zahabu rwabya ariko bitegereje neza mwabona amasengesho abera basenze Imana irayafashe yashize mu rwabya rwa zahabu haleluya amasengesho yabera Imana ifite yabika nagakubusa hagapiki Imana ifite yabika haleluya amen ntuzaguhaye ntuzapira veni ntituza ugahetanya akose mu base ifite y'urutera haleluya amen ntuzaguhapira veni ntituza tuwiteka baragenda bita Imana ikagukoreramo ariko mbase nyine ikagira ute mubwire gukoreremo uyu munsi gukoreremo wazanye amagambo wazanye iki ariko kuko wageze aho Imana iri buze gufata amagambo wasenze yashyire mu rwabya rwa zahabu icyageze muri zahabu kiba zahabu ubase kumva ijambo icyageze muri zahabu reka amabwiriza y'amasengesho ntimuyaceresha arakora iyo umwana yabuze menerefari ayiwe si abantu bafite abana biga muhari ariko nza mudahari we ntabwo muhari murahari ariko mu mwenda nanone yongere gukoreremo Uwiteka
bimeze bite ku mwana yabuze minervari ukibivuga uwiteka ati ndagusubije. Haleluya. Dufite imana itabara abantu basenga. Iyi mana yacu ninanirwa, imana yacu ntagiruha, imana yacu ntagisaza ngo yitwaze akabando. Iyi mana ntikena isabiri. Haleluya. Iyi mana yacu ntisinzira, kuva isi yaremwa ntabwo yigeze yasinzira. Iyi mana yacu, haleluya, ifite imbaraga zo gutabara abantu bera. Bayitagira ku mabana n'ijoro pari Imana kibaho. Haleluya. Ndafashijwe. Tugiye gusenga mu kanya. Tumashaka ko tuza gusenga. Haleluya. Ni manda zone dra. Pelasi fone dra. Haleluya. Amen. Bandaje pe. Bandaze imodoka. Nifite gukoza rwati wenda mpfira mu gatiki. Mbankoje ku modoka. Ariko madamu ari mu bitaro. Pese umbasagaje. Nari ndi mu rusengero kwambara ka telefone ati sheri ndabyaye. Imana nteke muri kunivyenza. Ifite kunye byigenze zibiturukiho. Ati sheri ndabyaye tuzubyaye ifite ndagahunga. Imana cyubahiro we. Haleluya. Ubitagaragara Imana igira ihindura ibigaragara. Ibyo tubona twe byaducanze Imana igeze ikabicanga. Haleluya. Amen. Gusenga yemwe gusenga. Bitsingura. Hayiwe. Bandaje. Yesu ashimwe. Amen. Bandaje. Mwe muri batangiye kuvuga Imana. Mwe muri batangiye. Niba ugo dutangiye. Haleluya. Amen. Shaje ibintu biramfashe mu ihangane sukuru bimfashe. Mwese mbigirene. Nakundi. Andameze. Korodine byo ra. Haleluya. Amen. Hicara mu modoka. Ariko nanumvisha itangazo bango yabyaye. Ariko nuzo kumaze amafaranga kuko ntayo mfite. Mvuga hare. Cyakoze mfite Imana ifitanga amafaranga. Abayuda twebwe mwifuka bahere byacu uri ku mutima. None ariko ku mutima twaremesha amafaranga. Reka mbabwire abayuda n'amafaranga dufite kuturemesheza abandi amafaranga. Amen. Murahari subwo. Haleluya. Amen. Cyamo kama uretse kwifata kwitana. Nticara birute. Wicara. Umuntu baramuga ati mukozi imatikaramu ati namye ko umugore yagiye kwa muganga so nyine ntiyagiye nyine niko bimeze ati nkwaje mu 10 by'isukari. Navuga ati niki Imana nakivuye vuba. Mana abyumvisha nakumva neza abyumvisha. Nakigizote? Iragikoze. Je kuvuga ko umuntu wari wagaritse umutima. Mugere ngo gira Imana cyizere bwanyu. Naribuza muri itaraniro. Tangariza abadayimoni bari gukongorera. Akubwira ngo biracitse. Akubwira ngo Imana iratangiye. Akubwira ngo birarangiye. Haleluya. Akubwira ngo ntabwo birarangira. Haleluya dobe winima. Akubwira ngo nibwo Imana yatangira ku buzima bwawe. Nibwo atangariza. Akubwira ngo nibwo Imana yagira ute. Nibwo yagira ute yamwe. Haleluya. Akubwira ngo nibwo yagira ute yamwe. Nibwo yatangira. Nibwo yatangira. Haleluya. Haleluya. Nibwo yatangira. Sawa. Hari abantu babyumvise
nabyumvise hariho nabyumvishije nukuri nabyumvise abantu banyumvishe ariko yagira ute niba ari uburwayi utangariza umudayimoni w'uburwayi ubwira ngo uyu munsi nagusezereye kuko Imana itangiye Saladobe wanema Saladobe bonedra Ngo ni Imana yatangira ni ubuzima Ye baba we haleluya Ndicaye mu modoka Munamere zikintu bicu ndavuga ati reka uragikoze ugeze ute Uragikoze. reka uragikoze reka mumbwira ngo uyu munsi Imana igira ikintu ikora akantu keza mumbwira ngo ikore ikintu abadayimoni batamenyereye mumbwira ngo Imana ikuremera ishimwe abadayimoni batamenyereye none se nuzi ugashimaga Imana guha agakiza ku buntu none se abadayimoni bararimenyereye ikintu gisha haleluya Imana ikora ikintu gisha sibyo sekana uravuze ngo nigikore kandi humva se kandi mba ndicaye kandi mu modoka y'ibyandu 10 biraje ngeze imbere gatoya undi barampaka ati mukozi mati nabimye muri mu bitabo muri umubyeyi se yaje ntacyo ndajya ndeba uko bimeze ndayamisuzuma umwe ngarabisuzuma ntacyo aba mu bitabo 5 10 na bingahe ndavuga ati ni Imana haleluya reka mu ntabwo tuzarumbya mu isabu y'Imana ntabwo tuzarumbya ndavuga ati nanga Mana nakubonye uraserutse Masuburi ko narisaki nakongeza ute ngombega Imana ifite ubundi buryo ngombega Imana yitwa zirikana haleluya zirikana umuntu bagendanye ntabwo uzaguteza abantu haleluya hafi ibishaka kumwaza n'Imana yagaze ntabwo uzigera umwara hafi y'isoni n'Imana yagaze ntabwo uzakorwa n'isoni hafi y'ibisazi n'Imana yagaze ntabwo uzasara Nana biranze ashaka kuba umuntu wihebye umuntu uvaga bizarangiye ubwenge Imana iracyafite ubundi buryo Shano Benestar Hello la sido bene kota winima Hello bevone manda Zone holy one bro Imana ihembazwe Bastas Mwuka wera urakoze urakoze sawa Haleluya Bandicaye Banakomeje ngeze hirya undaba mu bitobo 10 na bingahe undaba mu bitobo 3 bingahe zavuga ati ni Imana ngo haleluya dufite Imana Irabarabayo. Iyo dusenze irakuba. dufite wewe Dufite Imana irabarabayo. Iyo dusenze irakuba. Tanariza abantu bose bafite intimba Hira n'abandi bose bagiye kwiyahura dufite Imana itabarabayo iyo dusenze Irakuba. haleluya haleluya Yese nyabugogo numva mabukora mpamagara atuzwe umugore apfuye umugore agize ute Satani uri hamwe ashafatira handi mumbwirire ngo Imana ihagaze ku muntu wa nta rupfu ruhari hafi y'urupfu ntago ari mu rupfu Imana ihari mbere y'urupfu ntago ari urupfu Imana muri kumwe ntago unyumvishe nyitaba cyane narimbuze ngo hafi y'urwo rupfu mbere y'urupfu ntago ari urupfu Haleluya. ntangariza urupfu ugati nabonye ipfuye hafi y'urupfu Imana ihari
ntabwo ari mu rupfu Imana ihagaze. None birangije arambwira ati arapfuye. Ndamubwira ati mawe uvuze ngo iki? Arapfuye pe, arapfuye. Ariko ndi gusenga Imana igeze yambwira, arambwira ati nkurinze ko watabikoreye amaboko. Nanze ko abadayimoni bavuze impundu ko banesheje ngo impundu kuvuza impundu kunesheje. Ibimbwira turi gusangira madamu. Haleluya. Amen. Mbandira ukansengera ku bitaro ngera ntari guyambaye. Ndavuga ati ariko ubu madamu apfuye ntamurebye. Kuko Mana ibi ni ibyo nkoreze. Madamu nsanga amaboko ku bitaro. Ko Mana ibi bintu kuki byaje? hari impunzi. None birangije bisanze ku bitaro. Mwapfa n'ubwata ko Mana yapfuye ko. Ati bamujyanye hariya hirya bavuze ko yapfuye. Tiyavuye amaraso yose amushiramo. Yabivugaga bakuvuga ngo nukabyaye bwa mbere. Nukabyaye? Bwa mbere. Ari ndashira mama. Kabanda we. Reka dusenge. Ndavuga ati mama ntabwo yapfuye. Njye mu ntabwo n'Imana ntabwo yambwiye ko ngo nanjye azapfa ko byara. Yego. Haleluya. Ndayimubwira ati sanze mbo yapfuye. Imana nayisanga nkayasamura. Nkareka ifite intebe ebyiri. Zingahe? Ndamubwira ati Imana iba yaravuze ko imaye kuvuza impundu konesheje. Ubwo raramutse apfuye. Imana nayisanga hiri nkayasamura nkareka ifite intebe ebyiri. Haleluya. Imana yacu ntabwo ivuga amasigara cyica. Imana ivuga ibinyoma. Haleluya. Hebwa ati nayasamura amaboko we. Ndamuga ati roni yapfuye. Ntabwo yapfuye. Ndamuga ati aba yapfuye takoze byo. Imana nayisanga gusa nakwisanga. Nakwisanga. Nayisanga. Ariko nyine mu mwuka no tubana nayo. Turi mu mwuka wayo ndi. No tubana nayo. Ndavuga ati nayasama. Ndavuga ati cyakoze genda bona tapfi. Ubwo ari umwana sinamurebye ari madamu sinamurebye. Ariko neza nyine hote nta kundi. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Madamu amutera ibishashi bitatu by'amaraso. Ya. Haciye akanya barambwira ati arazanzamutse. Avuye mu rupfu. Avuye he? Ngo hafi y'urupfu ntago ari urupfu. Mumbwire ngo hafi y'urwo rupfu wabonaga ntago ari mu rupfu. Mbere y'urupfu ntago ari urupfu. Imana ihimbazwe. Yesu ashimwe. Amen. Baracyahari? Twebwe tubonye Imana ikora. Tubonye Imana igira ute? Ikora. Tubonye Imana irema. Haleluya. Amen. Imana ihimbazwe. Amen. Haleluya. Amen. Madamu mucyari muzima nagamukanye kwa gifuti ngacari gazeti. Kandi Imana icyubahiro.
twasomye ijambo rivuga ngo iki murahari ko muracyahari mu bwenge imbaraga zitubashisha gukomeza iki imbaraga zitubashisha kubyara iki abana kubyara nyamara baravuka ni ukuri bagiye kuvuka mubwire ngo baravuka oya mubwire ngo baravuka baraza kuvuka pe iki ni igihe kimwe murahari ariko umugabo witwa Senekeribu umwami wa Ashuri muracyahari ariko yemwe ngarahaguruka kandi iyo Senekeribu ahagurutse ntabwo ahaguruka adafite ibihano by'abagenda bigafata kugira ngo yakurwanya atakweretse ibihano by'abagenda nabi bigafata abanza kukwereka abo yagiriye nabi bikagite bigafata nicyo Satani nakwereka abantu yice mu nzira darara akakwereka ibihangana daradarara dorororo dorodororo mubona ko tuzayoba inzira tuzagerayo we ntabwo tuzayoba ikiyemwe nawe yatwereka ibihanga ntabwo tuzayoba ikiyemwe tuzagerayo ntabwo tuzayoba inzira nubwo ari kukwereka ibihanga byabo yagiriye nabi akakwereka iminsi n'ibihe uze gutangariza umudayimoni muri iri teraniro mumbwire ngo Imana impaye imbaraga zo gutuma mbyara zo gutuma ngira utera mbyara Senekeribu abanza kwandika urwandiko haleluya aryandika ikiyemwe helala sondeba reka ndavugana n'abantu muri iri teraniro bayibona isaha y'u Rwanda mbabwira ngo Imana haleluya izanye imbaraga zicagagura inzandiko abadayimoni banditse ku buzima bwawe ariko buretse mukobwa buretse ariko murahari baroko Yesu ashimwe zirahari inzandiko tangariza abadayimoni muri iri teraniro bambwira ngo hari imbaraga zimanutse zitwika izo nzandiko hari imbaraga zimanutse zitwika inzandiko z'uburwayi hari imbaraga zimanutse zitwika inzandiko z'ubukode hari imbaraga zimanutse zitanga kubyara haleluya ngahereza Senekeribu aramubwira ngo genda umbwirire mwami witwa Hezekiya icya mbere umwe ndashaka nyuma agira ute kabiri akankorera umva se kabiri akagira ute gatatu zasenga uko nabishatse na kandi natera amahano mwe ku Rwanda ugabona agira nabi gafata Pega? Araza Senekeribu murabashaka araza tugiye kuvuga Imana asimba gato oya nibyo bagomba tugiye kuvuga Imana batayimoni bapfe batandagara Mwana zema bapfe batandagara amina turayivuga mumvugire ngo Imana mumvugire ngo Imana piwa wane manda meno pefo vuze mu kimwe ntiremo ahubwo irarema aravuga ati wari kurungwanira ikiremo irungwanira n'umurema iki ngiye kugera ahantu dusenga Imana tukayivuga neza ndumva ashaka kuva ku mbaraga z'Imana ku muntu zagezeho mwese yashize umuhinga zakani kurwana we
umuhungu yaraje afite botike na kantine hari umucafu ari nkorera iza guhomba yarahomba ungazana Rwanda azana iki urwandiko cabo barazizamukanye Imana ifasha mu barazizamukanye imbere y'Imana muri iri terambere ikibazo ntabwo ari ufite intege ntabwo mene intege nke zawe uza kumara muri itano wiyoroshye wemerera Imana ikore ku buzima bwawe araza namubona umukozi w'Imana maze guhomba maze kugira ute guhomba none rero ubwo ahombye zarangiye wumve ngo narahombye ngira hahandi naraga muri kantine madama ba mu kabotike utanza ngo ko nabonye kantine niyo botike naratwaraga imyanda no mu mujyi wa Kigali iki so mwasaze Imana mu buriti nara iseza mu iburana natwaraga imyanda rwa 2017 kugeza 2021 njya gukora ubukwe ntwara imyanda naretse gutwara imyanda muri cyo umuntu ashingiwemo beze nakweba heza bikampani baheza izana hano nduba niyo bita kopet narayikoreye n'indira Nyamirambo nibagize izina ryango nibagihuza niba ari ntumbaza nambaraga imyenda nkwe mu bishinga hari byo nkwe mu bishinga none ubuzike mu bitamaka kwati tonde Imana ntakibuze kandi zibuto y'ibyawahinda yakanda ukakira ubuzima Imana izibuto yawe ubuzima bwawe buri Imana izibuto yawe imibereho yawe iri Imana izibuto y'ubucuruzi bwawe buri yakandaho ariko nava gusenga we nava gutwara imyanda saa sita zamanywa nkicisha utuze ngiye gusenga nkavugana nayo mwumwe mu buzima bwose muzabanira Imana neza uzayibera umuturage mwiza ubuzima bwose uzabamo wakora muri biro wakora muri leta wacuruza utacuruza uzabanira Imana neza uzayibanire neza uzayibera umuturanyi mwiza banavi cyangwa ugu ndafashishwe Imana umuturanyi mwiza ntabwo izagukurira mwaho noneho arazamukana we agira ute arazamukana Imana we tujye kuvuga ku mbaraga z'Imana ahantu zamanukiye reka amabwira barukuruhana imbaraga z'Imana zamanukiye ntabwo icyacu njya kukunesha ahubwo icyaha cyawe urakinesha kandi mbibutse nta muhanga unesha icyaha kuko umuhanga nuza imbere y'Imana Imana ikamuha imbaraga zinesha icyaha nta muhanga ubaho unesha icyaha umuhanga nuza imbere y'Imana Imana ikamuha imbaraga zinesha icyaha murarariko atanga inzoga se nuko ushona reka we wazisoma ahubwo nuko uzi imbere y'Imana ikaguha imbaraga zinesha ku mizoka haleluya asambana nuko utasambana ahubwo nuko iyo twaje imbere y'Imana Imana iduha imbaraga zo kunesha ubusambanyi hano reka tuvuga ngaha butanze abaganiriza ko bana zaba ku mbaraga z'Imana umuhungu mukavuga ati rero ndabona ahantu washobora kubuka wakodesha ukashobora ni Musambira nihe maje wasubwa niko nazamukanya we arambira ndahandi na ahantu bita kaje vuru kujya ntuza higiriya arazamukana umuhungu muzima arambira ati yakoze nzagufasha mutari inkunga cyari fani umfasha mba we yo gutwara ibintu kubimu ndavuga ati rero ndumva umunsi n'amaga mfite zo gusubiza uzaje
ngusubize nawe nagusubiza dayimoni kirakara nawe ngo tuzaze ngusubize tuzaze mu gitondo bambwira ati muroko ngwino nkubwire nuba nabitekerejeho nageze ute araza nabwo ati cara hati haryansubiriraho byambwiye iki nabwo ati ndabona hano ushobora gukodesha ugahashobora ari Musambira mugata handi ni kaje nabwo ati ngo ni kaje namubwira umasije namubwira nari nahugutse numva na mwuka w'Imana turi kumwe ndamubwira ati rero namenya amakuru namenye iki amakuru ndamuganga Imana ashobora kwishira inzu Musambira yana yishura ni Kigali yagiru kuba nomba nayihe ashobora kwishyura inzu kaje vuba ni Kigali ashobora kugira ute uyishyura ndamubwira ngo hose Imana iri gukorerayo haleluya kumbwira ngo iri gutanga abana iri no gukora ubukwe haleluya iri gukora ubukwe iri gutanga n'amazu hose iri kuhakora hose iri kuhakora hose iri iri gukiza abantu amahembe yego iri miranagabura Imana we iri kugabura iri gutanga guheka iri gutanga n'abafyasa